byose byatangiye ishema n'abatamuriza bafatanya gufasha abashavuye. Urukundo rutangiye kugaboga ku nkombe z'imitima rutakihishira. Imiryango irabambita impumuro na umanzi ntidushyingira na kirazira. Byageze n'aho urugamba rwenda kubagamburuza. Ko ishema n'abatamuriza baje kugaragaza ko urukundo rutimirwa. Iyi nkuru ntigucike. Ndakumva Chanta. Nteruzi karito. Tuyishyirejo yahitaje. Mpereza mpereza nyishyirejo. Ni karibu Shema. Stare Chanta. Ndabona ko yimuka bigiye kubasigamo imvune di. Yewe. Se gasore yo kuvunisha umugore wawe umuteruzi biremere. Oya sinabikora Shema. Kumuvunisha si cyo twasezeranye. Nanjye nashengagara. Kumvunisha gasore ntiyabikora nawe urabizi Ishema. Ukuvunisha se koko aba ari ukwivuna. Ubwo nge sinaba nihima koko. Ariko ndabona ibyinshi mwarangije kubipanga da. Ubu nje mvuga ngo narinje kubafasha none mwabirangije. Mu nzira ni twarangije kubipanga. Aha muri butike niho twari dusigaje. Uzi ukuntu ahantu twimukiye twahishimiye Ishema. Kukari hafi kumuhanda se. Ibyo nabyo birimo. Ariko ikindi cyatunejeje nuko aho tuba hafatanye naho tuzakoresha. Reka burya njye kubarangira inzu nabyo nina bitekereje. Watekereje neza ni ukuri. Ubu njye ntangiye kugira icyizere ko nyuma y'igihe gishize kubona igitunguru rwari hamana ko hari ibintu bigiye gusubira mu buryo. Sahari Chanta. Izere ko duhinduye ubuzima kandi ko ibyiza biri imbere. Ni byiza ubwo mwembi noneho mureba mu cyerekezo kimwe. Iyi ni mishinga nzaza bimigisha mutunge mutunganirwe rwose. Urakoze kutwifuriza ibyiza Shema. Kandi n'ukuri jye na gasore turagushimira inkunga waduteye ikaba itumye tugira aho duhera. Ariko nta mpamvu yo kumushimira rwose Chanta. None se kubafasha ari ukwifasha. Oya kutagushima kwawe ari ukugoma Shema. Wowe n'umuryango wawe rwose mutubereye abantu badasanzwe. Ese wowe Shema uvuga utyo? Muri iki gihe abantu bakwikura amafaranga nk'ayo mwaduhaye bafasha abantu gutangira ubuzima ni bangahe? Abavandimwe sekere cyo kubana biberaho. Ndeka ahubwo tugire ubushobozi burenze twari kurenzaho. Yewe Shema. Ntako mutagize rwose genza ahora mbibashimira. Ibyo mwakoze birahagije Shema. Nta mibazo muri muse ko tutabiyobewe. Wa mugane kuba mufite umwana mu bitaro si ibibazo mu bindi. Ese nyine Shema. Ndakumva. Umwana ameze ate? Yewe, ntakirahinduka aracyarembye. Na n'ubu nta ndwara abaganga barabona. N'ubu rwose. Ibizamini byose bakoze bigaragaza ko ari negative. Sibyo nibiki nk'uko byaramo. Ibyo bintu uko bitangiye kuntera impungenge. Yewe, reka twizere ko bwari mu maboko y'abaganga nta kibazo kindi kizavuka. Mu by'ukuri se abaganga bababwira iki Shema? Umva se batubwira iki gasore? Uziko batamuriza hagorewe. Ndakumva. Uyu munsi tuze kunyaruka tugereyo tumusure. Nanjye ubu ndi mu nzira njyayo. Ngiye kumusimbura kugira ngo asaruhuke niwe wamurayeho. Ese ugira ngo ntakomerewe wa mugani? Batamuri. Karame. Gashema se yiriwe ate? Ndabona ariko yatangiye kuzanzamuka. Nubwo atarabasha kurya ariko uko biri kose si kimwe n'ejo. Wasanga ya miti bamuteye muri serumu ejo itagize ikimumarira. Ni ukuri hari icyahindutse. Ntegereje ko akanguka nka mucyo kurya nkareba ko kitagaruka. Ni karibu. Ni karibu muhora ki? Stare. Amakuru batamure. Umwana ameze ate? Cyane ibyisanze mbwira Shema. Turabona ari kigenda gihinda kugereranije n'ejo. Karibu uba wicaye aho ngaho ku gitanda. Kugira ngo sindatinda kunaye nanze gutantaje kureba uko mwiriwe. Ugize neza pe. Naho urabona ko Gashema atangiye kuzanzamuka. Ariko reka nazanzamuke abaganga ntako batagize mu kumwitaho di. Yewe. Baramukurikiranira hafi rwose. Batamuri. Barakeye suye mu gihe ndikiye bite. Kata. Muhoraki. Niba iki bikurijije. Hari inkuru mbuzanye se? Ku kazi banyirukanye muhora cye? Oya humura ni amahoro. Bigenze bite se? Nta kindi kimbirije. Nsubije amaso inyuma. Nibuka ukuntu mwakira umwana nyina yamutaye.
mukamwitaho uko mushoboye ongera ko tutanye bivuga gahuru umwe ngiye nabatamuriza uyu aha kurara umwana ariko byo byari ngombwa shema none se ko ntande mahitamo twari dufite ibyo rero ndabyibutse nibuka na za kirogo yazagiye zizamo ndeba n'ukuntu mukomeje kumwitaho hano mu bitaro ndaturika ndabira se kugenda ringiza ubwo ngira ngo ari inkuru mbuzanye wabuze kutubwira de warakeye se kumwana wari umuziranenge utamugaragarije inkwe za kibyeyi wowe waba warabyaye nyamara rero ku kibazo cya gashema n'umuryango wanyu n'amateka nzi nticyoroshye ibyo aribyo byose twarabigerageje kandi nta kundi byari kugenda none se muharake ntiyabariwe rwose byatubayeho wowe wari kubyitwara mute njyewe se gusa ushyire mu mwanya wacu nawe utubwire sinzi icyo nzi ni uko ibyo mwakoze byashobora gucya umuntu ukomanga ariko ngo atinjira asazi ko hakinze ereka injira ntihakinze bigenze bite Kwa nakumva neza? Ngewe ariko ndakumva. Ni Josiane tuvugana. Yego niwe muvugana. Amakuru yawe Josiane? Yewe ndaho bisanzwe. None se Josiane? Ndakumva tante. Kwejo ubwo twavuganaga wambwiraga ko ujya gusura umwana ku bitaro waje kujyayo. Byagenze bite kutampaye amakuru? Yewe. Tante nukumva bara kuba ntaraguhereye amakuru ku gihe. Nange ntiyari. Uti nawe ntiyari wowe? Wahora niki kwa gahinda naraye mvanye ku bitaro na nuka tarashira. Byagenze bite se Josia? Avuga iki ko abanyazi batamuriza yaramenya agahanga Imana igakinga ukuboko tante we? Yego nyiranjishi warushye. Mwarwaniye ku bitaro se? Yewe, naba niyo turwana bikagira inzira. Nakomanze nanjye ngo ndi umubyeyi ugiye gusura umwana we ku bitaro. Hanyuma ukomanze? Nyamugoro wakinkubita amaso ahubisa urugi abaranyamaganye nk'ubonye igisambo ntibishoboka yanze ko winjira rero iyo yibeshye se ngo umwere kundi yageze aho abonye ko akoze amakosa arankingurira naringize ngo wavuyeyo utiboneye umwana ameze ateze aracyarembye yewe nabonye ari aho gusa urabona ko afite intege nke ubundi se bavuga ko arwaye iki uri rwubazi ryo koko ta urumva se ikindi ari icyo atari bariya bagome bamuhumanyije ubwo uravuga abande abo batashakaga ko mubona oya kandi ntibishoboka Josia aha abantu bemeye kurera umwana atari uwabo barenga akaba ari bo bamuhemukira tante reka ibyo tureke bitavaho bizura kabuze aha ikindi cyababaje rero nukuntu nashatse guterura agashema kanya numvise mbabaye ngira ngo baramuvugije bo kabura uko bigira Josia si ukumuguhuza imyitwarire y'umwana nk'iyi irasanzwe kuva atarakumenyekare nka nyina umubyara buriya gufata nka rubanda aha sibyo yewe impamvu ndayizi oya wishakira impamvu aho zitari Josia ahubwo ibyakubayeho bikuriye kuguha isomo ukava mu butesi ukirerera umwana wabyaye ukamuha urukundo rwa kibyeyi akeneye ndakumva yihorera abantu ni abagome gusa nta kindi nakubwira musegewera amahoro nategereye gaterwa kakabagarirwa n'abashyize hamwe